Urebe Hadasi, umumpera ikiganza cyawe cy'ibumoso, nawe acyakire n'ikiganza cye cy'ibumoso, maze yegeze ejuru gahoro, maze umutamirize wa muringa utagira impera n'imwe, umubwire ati: "Nzagukunda ubuziraherezo, byishimo n'umunezero w'umutima wanjye." Ugifite icyo kiganza, urebe hariya mu mashusho, ubabwira ati: "Uyu munsi mpamije urukundo nkunda Console yuko ruzabaho forever and ever." Console, ukoze neza. Umuntu aramuhobera, akamushimira, ati: "Reka ngushimire, rukundo rwanjye." Ati: "Imana iguhe umugisha kandi ibe muri uru rukundo rwacu rutazigera ruzima." Ati: "Si ibyo byonyine, ya mpano irusha izindi agaciro Hadasi yateguriye umukunzi we." Asaba mushiki we kugira ngo atambuke, ati: "Izi mpano n'izindi." Mukunzi wanjye. Umutima wanjye urakwakiriye kandi ndakunezererewe kuba mpagararanye nawe. Ati: "Izo njyana zose ziturwe umwiza w'iwacu." Ati: "Ndagukunda kandi nzahora ngukunda ibihe byose." Ndagukunda nk'uko amategeko abiteganya. Wow, uraza kumumpera kimwe mu bimenyetso bisumba ibindi yaje yitwaje. Mutoza w'umuco, mumpere. Wow. Ati: "Ibi bihumura neza biturwa umwamikazi nkawe, unkundire wakire." Inshuti nyanshuti, ngaho nyisomere. Ngira ubwoba ko tuzakena, kuko simba nshaka kukuba iruhande. Ati: "Ibihumura neza biturwa umwamikazi nkawe." Wow, bamwenyura. Nakupenda. Abishimiye i couple ya Hadasi na Console, duhuze ibiganza maze tubashimire cyane. Malaika. Bakitegereza, mwongere kandi muntore ifoto muhanze amaso muri urwo rurabo rwiza rutaka ubwiza bwa Console, muganira, imitima iganira. Nta foto, nta cyabaye. Mu masezerano nahawe na Espoir Image ni ukugira ngo uyu munsi urwibutso rwiza rutazigera rusaza. Ati: "Si ibyo byonyine, wa muringa uguha ubwiza ukaba n'umugozi uguha kuramba, nkundira uwumpere Hadasi." Uze gukebuka. Iyizire. Ati: "Yizire nyampinga." Umugeni Umutarami arahageze. iwacu. Nimurangamire umukundwa. Ati: "Mureke twese turangamire umukundwa." Nimumwakirize amashyi menshi. Ati: "Twese tumwakirize amashyi menshi n'impundu." Nimumurangamire. Ati: "Nimumurangamire, miryango ngo yose." ahavuka nimuvuze impundu. Ati: "Kwa Gasita tuvuze impundu n'amashyi, twakira umwiza w'iwacu." Nizivuge urwunge. Kwa Mwitira tumwakire impundu n'amashyi menshi. Nimumurangamire. Ati: "Nimumurangamire." Uwo ni umutaramyi Merci atwakirira umwamikazi w'iki gitaramo. Ndaza gusaba umukaraza mu njyana nziza ituje kugira ngo n'ubundi nawe umwiza w'iwacu ndabanezeza Console. Ndabona mwese abasangiye igitaramo, by'umwihariko umuryango mugari wa Gasita, amatsiko yari menshi. Ati: "Tumuheruka kera, ntabwo twari tuzi ko azaseruka gutya atubereye." Uri ibyishimo, uri umunezero. Iyo njyana yumvikane ku ijwi rituje, umukaraza, none nkomeze nyivugiremo kugira ngo ndate kandi mvuge ibigwi by'uyu mwamikazi w'iki gitaramo. Dusanze mu mujishi, data turemeye aba bose bakurangamiye, by'umwihariko umuryango mugari wa Gasita na wa muryango twasobetse amaboko wa Mwitira, banejejwe no kwakira umwamikazi w'iki gitaramo. Uraza kunkundira n'ubundi urekure ibiganza bya barumuna banjye maze ubasumbye intambwe. Ndasaba umutoza w'umuco akwegere, aguherekeze muri iyo njyana nziza, tugane bugufi aho turi bushinga ibirindiro, maze tugashimira aya masibo atandukanye. Nkundira marraine akwegere. Ati ntabwo ngenda njyenyine, ngira umumarayika undangaje imbere. Nguyu uwo twari duhanze amaso, nguyu uwo twambitse ibyishimo n'umunezero kuri uyu munsi udasanzwe, nguyu ibyishimo by'ababyeyi, nguyu uwo turata, nguyu uwo dukesha uyu munezero kuri uyu munsi. Muri iyo njyana nziza n'ubundi nkeneye ko yumvikana mu ijwi nanone rituje umukaraza. DJ aze kumfasha n'ubundi yumvikane mu ijwi ritujeho gato. Yego, mu izina rya Konso ati ndabakunda, ndabashimira, ahereye kuri bakuru be abagwa mu ntege ba nyirasenge. Mwabaye ababyeyi beza bo gushimirwa no kuratwa muri iki gitaramo cy'imiryango. Ati Nkundi yunsekeye mwiza, ntukambe kuremariza mwiza. Niwe shema twambitse imidari ishimwe muri uyu munsi. Kurusha mwiza wari uyu mubiri wose isi. Inkotanyi cyane yabyirutse neza, iya Rugina yabyirutse atsinda, abyiruka tagira amakemwa, kandi nguyo tagira ubwoba. Ati nguyu inkotanyi cyane. Ntacyacyuzi ko twakinyujije Ari kumwe n'abasore b'ikirenga bamugaragiye. Ni mu nkundire tubakiriza amashyi n'impundu cyane by'umwihariko umuryango mugari wa Mwitira. Bisabye ko twabinyujije n'imisakura, inkuru nziza ko yabaye twatsinze yose byose, twatsinze yose byose, iyo nkuru nziza bikwira isi hose, igihe se twicaye twumve impundu se ziravuze. Arakoze cyane umukaraza. Ayo masibo twakira isibo ya mbere, igishongore itwakirira isibo ya mbere igizwe na ba nyirasenge bakuru be agwa mu ntege, barangajwe imbere n'igishongore twabakiriye. Uwera wanyuze Imana. Ati uyu munsi twaharaniye yuko tuzagendana n'umwiza w'iwacu intambwe indi. Ati mukomeze mugubwe neza. Iwacu ni beza cyane, ntibagira uburyarya, shenge bahorana urugwiro, abakobwa b'iwacu barakagwira. Twakira isibo ya kabiri, nabo nibaseruke batubere umunezero. Seruke bakurebe, maze shenge ugarike ibyago, shenge iseko Ndabona turengeye umunsi umuheto we nziza nawe urasiye bahunda inyaruguru yumvise nirahengwiza imitumbi. Singiye gusa turi benshi. Igitero cy'ibihanganye byibasira ntambara bya ntabwoba. Uwo muhonde ntako nawe namugize, namuburiye kare. Ni niko rwego mu bagabo, ukoze ibyo umwami yagutumye wabiki mama we. Sibo ya kabiri igizwe na barumuna ba Console, baseruka muri wa mwitero mwiza bakenyeye basa n'u Rwanda, babereye igitaramo cyiza nk'iki umubyeyi yaturemeye. Nimukesha igitaramo, ye muhimbaza babarora. Tubakira baseruka. Nabakunze nkibabona, ndabakumbura mbafite. Ati intambwe ku yindi. Ijoro n'umunsi. Turi kumwe na mukuru wacu Console. Ati nimuberwe bakobwa mugana itetero iwabo w'abatara. Isuku igira isoko, yemwe mwese musa n'iwanyu. Aya ni amasibo agaragiye umwiza w'iwacu abereye Ndabanezeza Console. Murabona ko babukereye, bakenyeye, baritera, barasa n'u Rwanda. Mu kanya twitegure kwakira uwo turangamiye twese. Yego, aho rero tuzicara duca imanza, urwango turuca.